ahanga hakagendwa n'abakobwa batandukanye benshi pe urujya nuruza yuvuze benshi ni nkabangana iki umve bagera no mu gihumbi bashingiwe bashingiwe kubera ko nabarambitse ibiganza ururimi rwanjye gusa n'Imana bana bo yagiye ikiriza hano hari nk'umubyeyi w'umuturanyi wabugufi witwa Domitriya n'umuturanyi wa hafi cyane yaguye mu mutego ari mu murima ntabwo ari uwo gusa baramuzanye bamuzanye ari mu maboko bikomeye akaguruka atakiri gufata hasi ariko Imana yabigenjeje neza ahavuye yigenza hari umupapa uri hepfo hano gato cyane tumwita papa Charire ariko yitwa Theonest umwana we bamuzanye rwose bamuziritse ahambiriye ariko hangaye hamaze iminsi 7 Imana yo mwijuru ibigenza neza yahavuye yakize ndashaka kongera umbwire kubakobwa nabakwe bawe duhurugero nkabo ba washingiye uzamazina abonza amazina barimo nko witwa Koreta yashingiwe ku rwahi barimo n'uwitwa Devota yatashye ku Kadasha sakari benshi mvuge nkabangahe aho ngeze yego harimo n'uwitwa Odeta twamushingiye ahantu ku nkankaho bita ku rweya kuba ari wowe wabashingiye nuko ari wowe wabasengeye ubwo no mu makwe yabo nubundi mbanyarimo banantanga hamakuru ati umubyeyi ne wadufashije uyu mubyeyi ne wadufashije bigatuma nababandi barimo hahandi barushaho kubyumva kurushaho by'umwihariko ntabwo rero abo ngabo gusa harimo n'uwitwa Estera yatashye muhari n'abantu batandukanye benshi tubagiye ariko impamvu ndi kubavugaho ndagira biyumve ndabwire nti harya ni mama nde mama Dawidi ari munsi y'inzu iva cyane kandi iyo nzu igiye imvura igiye kugwa ndimo ndabahamagara ubu bakwe n'aba nibumva ubu butumwa nibumva ubu buhamya cyangwa iki kiganiro ndabahamagaye bazaze gukora kuko bashobora gushyingirwa bakigendera gusa ariko rwose nibagaruke baze bagufashe utabarwe uva imvura iramutsiguye ni ibintu bikomeye ngiye uko nabibonye reka tubasuhuze reka tubabwire tuti mugubwe neza muri Kristo Yesu mwese mukurikirana ibiganiro bya Vision TV tubifurize amahoro aturuka ku Mana ayo niyo duhora tuvuga kuko niyo mahoro yihariye ushobora kuyagira uri no mu bihe bigoye ayo mahoro akaza muri wowe uri guca mu bikomeye ayo mahoro akaza muri wowe uri mu burwayi ayo mahoro akaza muri wowe ugoswe nibazo bitandukanye ayo mahoro niyo duhora tubifuriza ibihe byose amahoro aturuka muri Kristo Yesu atembe mu mitima yanyu mu izina rya Yesu Imana ibahe umugisha ni kuri Vision TV muri kumwe na Nkuru Nziza Theogene aha turi rero ni mu karere ka Rusizi twarabibabwiye ko twatembereye twasuye abakozi b'Imana aka karere gafite umwihariko kuba gafite abakozi b'Imana batandukanye cyane cyane ndetse bigiye cyakera bakuze Imana yagiye igirira neza ikabaha umwuka wayo ikabakoresha imirimo n'ibitangaza bahanuzi yerekwa bagasengera abantu bagakira indwara uyu munsi rero twasuye n'uyu mama mubona imbere yacu n'umama ufite amateka ariko kandi nubwo afite amateka twageze mu nzu ye turumirwa muraza kubibona turabibinginze hakiri kare tugitangira mwitegereze kandi murebe icyo mwakora ndabizi ko muri mwe abantu bafite umutima wahamagariwe gukora no gufasha abakene no kwita ku bantu b'Imana murabizi akenshi Imana ntago izamanura ibintu ngo bigwe hasi ikoresha abantu kandi imitima y'abantu yinangiye gukora kw'Imana gusa nkaho kuba kwifunze abantu arije bibaza ngo ese ngo kuki badatabarwa batabarwe gutesa abantu barinangiye imitima wowe ni wowe ugomba kuba uwa mbere mu kuba wakoreshwa n'Imana niba ari kimana kugira kuko iby'Imana itunze biri mu maboko yacu biri mu maboko yanyu niho biri niho yabishyize kandi ishaka ko ari wowe ikoresha kugira na guhumugisha bene data uyu mumama byibuze mu minsi mike muhaguruke abe yubakiwe kuko imvura igiye kugwa nta minsi itandi bushini imvura itaguye kuko tugeze mu kwa 9 ariko
namwe murimo murareba iyo nzu ukuntu imeze biteye ubwoba. Reka rero tumwakire, nubwo mvuze ibyo byose tutaramwakira, reka tumwakira twibwire, tubwire amazina ye ndetse anatubwire ahantu turi uko hitwa. Karibu mama, tuguhe ikaze kuri Vision TV. Sawa, murakoze. Imana ibongerere imigisha no gutera intambwe mukagera aho dutuye. Imana ibibashimire kandi nayibishimire, nayihererwe icyubahiro. Amazina yanjye rero nitwa Nyirahabimana Petronila, nkaba ndi umubyeyi ufite abana batanu, nkaba ndi umunyamasengesho muri rusange, nkaba nkorera umurimo w'Imana mu itorero rya ADEPR kandi nkaba nkorera umurimo w'Imana mu itorero ry'i Kabutembo. Nkaba imirimo nkorera umwami, nkorera Uwiteka, ndi umuririmbyi muri korali yitwa Narada ikorera umurimo kuri iryo torero ry'i Kabutembo, paruwase ni Kamembe. Aha ngaha rero ntuye by'umwihariko ni mu mudugudu wa Gikombe, akagari ni aka Gatsiro, umurenge ni uwa Gihundwe, akarere ni aka Rusizi. Murakoze. Amakuru yawe mama, umeze ute? Ni ukuri ndaho, nubwo ubuzima babugoye ariko ndaho, ntabwo bimbuza gukorera Imana. Nkorera Imana bigoye, kubwaho ntaha, imvura iragwa, ni urugamba nyine rutoroshye, ariko mbese turaho nyine. Biba bigoye cyane ariko ntabwo byadukura mu birindiro byo kuvuga Imana yariyo. Turabona ukeye, wambaye neza. Nambaye neza, ntabwo Imana yakwemera ko nkorwa n'isoni. Burya muri Kristo uko byamera kose amavuta y'Uwiteka tugumaho. Ntabwo Imana yakwemera dukorwa n'isoni burundu ngo tubure aho dutaha, tubure n'utwo kwambara, Imana igenda icishamo. None mama, turi hano, ufite umuryango, ubana n'abana batanu, ariko se papa arahari? Aya, papa wabo ntabwo mbana nawe. Gutya papa wabo ariwe, ni umugabo nyine ufite urwe rugo, nanjye ndi kumwe n'abana banjye mu rugo. Amakuru y'ubuhamya bwawe se bumeze bute muri Kristo Yesu, kuba uri umumama wibana n'abana wabyaye mu buryo bw'uburaya cyangwa ni mu buryo bw'uko imwabanye akagenda, waduhaho kubuhamya tukamenya? Abana nababyaye mu buryo bw'uburaya, ariko nyine nuko biba ngombwa nyine ko nihana, ubu ndicaye nkorera Imana n'abana ndi kumwe nabo, kandi numva rwose nta nkomyi, nta nkomyi mu ruhande rwanjye n'Uwiteka. Kuva wababyara ubu warihannye uri gukorera Imana? Kuva bavuka narihannye rwose, ubu ndi mu Uwiteka, ndi mu Mana, numva nta n'impinduka. Nubwo bigoye ngira ngo n'amaso arabihera ko umuntu yavuga Imana akayikorera ari mu nzu imeze gutya, nukuri ariko ntacyo bintwaye, kuko ndacyarindiriye imvugo rya ijambo rya nyiri ijambo, kuko Imana ndetse niyo ndindiriye. Nyuma y'ibyo byose rero ubaye mu muhamagaro, ukorera Imana iki cyane cyane? Umurimo nkorera umwami, nkorera Imana, harimo uwo murimo w'uburirimbyi, ariko hari n'indi nkorera Imana, imirimo yo gusengera ibyifuzo, imirimo yo gusengera abarwayi, abantu barwaye iyo baje turahuza tugasenga Imana hamwe no kwizera, hari abahakirira pe batanga n'ubuhamya bakaza bagashima, n'abaturanyi, abagwa mu mitego, abo bazana n'ingobyi, abantu batandukanye bafite ibibazo bitandukanye barahagera rwose tugasenga Imana kandi bikagenda neza, kuko Imana yarabimbwiye mu nzira zitandukanye, yakoresheje abantu bo mu misozi, mu bibaya, nanjye ubwanjye ikansanga by'umwihariko ikambwira ati ngiye gukorana nawe iby'ubutwari, tugiye kubigendanamo neza, wowe nyemera gusa unyemerere, nanjye nkwemeze, n'abatemera bazamenya ko ndute kuri mu ruhande rwawe. Tubwire, mu guhamagarwa kwawe byagenze bite? Imana ijya kubwiza izo mpano zitandukanye, urumva uri nk'umuganga, Imana byagenze bite kugira winjire muri iki cyiciro cy'uko ubu mu musengera abantu bagakira bagasubizwa? Uko byaje, namaze gukizwa nk'uko mubyumvishije, maze gukizwa iba ngombwa ko Imana impamagara, irambwira ngo ndi gushaka ko winjira mu murimo w'uburirimbyi.
mbere na mbere ninjiye mu cyumba cy'amasengesho aho twakoreraga umurimo wo gusenga niho Imana yampereye umurimo w'uburirimbyi saba nandika ibaruwa ndabisaba mbisabye bampikaze ninjiramo ndarepeta bisanzwe baza kunyinjiza mu murimo ndaririmba Imana ikomeza kunyibasira ko bwije uko bukeye ikangeraho bagahamagara ati Petronila Petronila uyu murimo nuwanje witeka ati uzankorera iby'ubutwari uzakorana nanjye uzagendana nanjye ibiganza byawe mbishyizeho inkota ikebera mugi yombi yica abadayimoni akanwa kayengashyizeho itara ryaka uzamurikira abahisi n'abagenzi uzatambuka hakomeye ntabwo uzatembanwa n'ibikomeye ntabwo umusozi muremure uzakugwa hejuru Imana nyine bizamura gutyo kugira ubwo nanjye naje kwinjira muri ibyo maze kubyinjiramo Imana ikomeza inzamura uko nguko iranzamura nza gutinyuka nkuko yabivugaga impera umugisha nyine kubyo yari yavuze kugera n'uyu munsi niko bikomeza kugenda ariko by'umwihariko pe turakora kandi nkabona bita nta rukoza soni rurimo kuko n'abaturanyi babugufi n'abari kure ndetse n'abampamagara ku matelefone bagenda bampuzwa n'abandi batandukanye nabo barampamagara Imana yacu nishimwe abo bantu bose baza hano muri no nzimeze gutya bakavuga iki konta nta n'ikintu bakora nyine kubw'imbaraga nkeya baba bafite ariko icyo bakora cyo basenga Imana bakarira bakaganya bakaboroga hakabonekamo nabambwira ati nyabune haguruka tujye kuguha icumbi nibura mu gihe cyashyizweho uzabukiri mu icumbi wanje cyangwa se mu byacu ariko Imana nyir'ururembo rwera yarambwiye ngo hariho stop nzagutabara uri muri iyi nzu niho nzagusanga mwana wanje nuko ngirimo ndendereye Imana kugeza uyu munsi ufite ibyiringiro bihe kwinzu wakubakirwa marakire nukuri ndahamanya n'umwuka wera ku Imana yabivuze ari tabeshya nukuri ndacyahamanya n'umwuka wera ngo uwiteka azanyubakira ntabwo azavuga amasigara akicara kuko ajya akora iby'ubutwara agakora ibyo gukiranuka ajya akora ibitangaza ndeba agakura umuntu mu rupfu yapfuye agahinura imitsi y'umuntu yamaze guhinamirana turi kumwe nayo ntabwo inza ariyo yayinanira ntekereje iby'igikora ndeba njye byiringiro ngifite n'uyu munota mpamanya n'umwuka wera ngo igikora bya bindi turi kumwe nayo ikabikora ndeba atari ngikora ukoze akaba ari ikora nukuri nzanye ntabwo ari izayinanira kuyimba twumvise ko hano ameze nko kwivuriro ariko ry'ibitangaza by'Imana n'abantu bameze bate bazano bakahakirira bakabonera ibitangaza cyane cyane Imana igukoresha ite nizembaraga yashyize muri wowe zituma hari ibintu bihinduka koko n'abantu bakabihamya ubitubwire kandi nimba koko hari nabo wibuka batubwira taba naba imbaraga z'Imana Imana yampaye zankoresheje ibingibi tubishyikaho abantu barakize abantu ibi byarasubijwe watubwira rwose murakoze ahangaha Imana yahakoreye imirimo ikomeye itangaje by'umwihariko yagiye iduha bakwe ku manywa y'ihangu yewe abakwe hano akagendwa n'abakobwa batandukanye ibyo ni ibitangaza bya mbere navuga kuri uyu musozi cyangwa se kuri uyu muhana n'ibiganza byanjye n'ururimi rwanjye hamwe n'uwiteka ariko ahangaha akagendwa n'abakobwa batandukanye benshi pe urujya n'uruza yuvuze benshi ni nkabangana iki umve bagera no mu gihumbi bashingiwe kubera ko nabarambitseho ibiganza ururimi rwanjye gusa n'Imana n'umwihariko Imana yabikubwiye ko uzasengera abakobwa abakobwa ibibazo bitandukanye ibyifuzo bitandukanye abarwayi nabo ndibuze kubageraho mbabwira n'abagiye bakirira uburwayi abo bakobwa sinavanga urugero nuru njewe uwiteka yampaye uwo mugisha ndawiyishimira abo bakobwa bakahagenda agapfa kwakoze ibirenge gusa pe ukagira ngo umugabo Imana yamuremeye Imana ni njye buryo yamushyize mu biganza mu kanwa kugira ngo nahageze ibirenge mpite ko mumukura mu rubavu ahari mu muhereze Imana ibigenza neza ndetse bwacyuje akavati kwa mama Dawudi niho ngiye bavuze ko ari uje utanga abagabo henga nzinduke kare nange nzajyayo
abampamagara ku matelefone ati se ni wowe mama Daudi bavuze ni ngiyewe ntese uturutse ati ndahanyanaka akambwira mwene ibyo byose ari kwamwe n'Imana ngataha makwe mpereye ku itariki y'ubukuko bwabaye ntagira ubukwe nsobwa kugera ubwo hirya hino bavuga ati noneho wabaye nk'ifoke n'ibirayisho atuzi ko abaye nk'ifoke n'ibirayi mu buko ati noneho biraturenza ariko Imana ishimwe nuko nyine abazimura amako yahuriranye yahuriranye batanu batanu 10 bagahurirana itariki zabo zahura kabwanti mu ntabare kabati impano yawe ronzayizana ejo impano yawe nzayizana nyuma nuko ariko Imana ikabigenza neza nyamako yahuriranye ikindi gitangaza cyakabiri navuga kuri uyu musozi mu biganza byanjye no mu kanwa kanjye hari ingo zigenda zinyeganyega bakaza kungisha inamba kandi ingana gutya ngana abantu bakava mu misozi kavuga ati urwo rugo rwa ubwo rimo runyeganyega abantu basangiye ubuzima mu buryo bwabo akaza akambwira akamubwira ati ariko wazagiye ku mubyeyi witwa mama Dawuda tuzagiye azagufasha ati naguhugura niwumve basi ubwo ruzaba rwanahirimye Imana ikagenda ibigenza neza abaguye mu mitego rero batandukanye navuga no ku mazina yabo ni mu binyemerera Imana abo yagiye ikiriza hano hari nk'umubyeyi w'umuturanyi wa bugufi witwa Domitriya ni umuturanyi wa hafi cyane yaguye mu mutego ari mu murima ntabwo ari uwo gusa baramuzanye bamuzanye ari mu maboko bikomeye akaguruka atakiri gufata hasi ariko Imana yabigenjeje neza havuye yigenza hari umupapa uri hepfo hano gato cyane tumwita papa Sharire ariko yitwa Theonest umwana we bamuzanye rwose bamuziritse ahambiriye ariko hangaye hamaze iminsi 7 Imana yo mwijuri bigenza neza yahavuye yakize bazanye umusore w'ikabutembo uwo musore yitwa Eric bamuzanye hano yahamaze iminsi 5 nawe yahavuye yakize Imana yo mwijuri igibikora igibikora ntakirebyeho ikintu gusa mbabajweho cyangwa se kingoye cyane nuko ntaho basengera hahari ntaho mbaraza n'abakenera kuharara ndese Imana yo mwijuru nyine niyo yabishatse burano kuzabigenza iherezo ryabyo niyo irifite ndashaka kongera umbwire ku bakobwa n'abakwe bawe duhurugero nkabo ba washingiye uzamazina abonza amazina barimo nko witwa Koreta yashingiwe ku rwahi barimo n'uwitwa Devota yatashye ku Kadasha se kwari benshi mvuge nk'abangahe aho ngeze yego harimo n'uwitwa Odeta twamushingiye ahantu ku nkanka aho bita ku rweya kuba ari wowe wabashingiye nuko ari wowe wabasengeye ubwo no mu makwe yabo nubundi mbanyarimo banantanga hamakuru ati umubyeyi ne wadufashije uyu mubyeyi ne wadufashije bigatuma nababandi barimo hahandi barushaho kubyumva kurushaho by'umwihariko ntabwo rari abo ngabo gusa harimo n'uwitwa Estera yatashye muhari n'abantu batandukanye ni benshi tubagiye ariko impamvu ndi kubavugaho ndagira biyumve mbabwire nti harya ni mama nde mama Dawidi ari munsi y'inzu iva cyane kandi iyo nzu igiye imvura igiye kugwa ndimo ndabahamagara ubu bakwe n'aba nibumva ubu butumwa nibumva ubu buhamya cyangwa iki kiganiro ndabahamagaye bazaze gukora kuko bashobora gushyingirwa bakigendera gusa ariko rwose nibagaruke baze bagufashe utabarwe uva imvura iramutsiguye ni ibintu bikomeye ngiye uko nabibonye inzu twayitembereye ubuse inzu ibamute koko iyi nzu uko nyibamo imvura nyiniragwa imvura yiguye haranyerera cyane iyo hamaze kunyerera ntabwo mbona uko dutambuka kuko haba hava cyane harava hamara kuva hakanyerera najyaga niyambaza abaturanyi bakampa ivu ryo muziko bakarindundira nkari nyanyagizamo ariko rikana barike kuko ntababasha kubona iryakwiriye inzu ingana gutya ariko noneho haza kuboneka igihe haranyerera cyane kurushaho umwana witwa Dawudi arahagwa arakomereka hano ku nkokora amaze gukomereka amaze ibyumweru bitatu aharwaye ndetse atajya ku ishuri icyaje gukurikiraho rero nza kwigira inama ndavana ariko buriya wajya tori cyarire nkuko umuntu asasira amatungo ibyo byatsi nkabishyira mu nzu akaba ari byo ndajya nsasamo nkabitegura
ahari bajya batambuka babinyura hejuru bakareka kuza kunyerera nibyo byaje kumfasha rero kugera ubu ubwo imvuriragwa nyine tukabikukumba tukabinyanyagiza mu nzu by'umwihariko kubera ko ntawo kuryama dufite ivura guye hano bari kidendeze bose abari kidendeze se kuryama ni gitanda bose murasinzira turyama rero nokuvanga harimo intebe byiringira ngo muraziruze izi ntebe zombi turazihuza yo maze kuzihuza ntoragura ibintu nyine byibyo byine byibiravanga uko mubyumva nkabisasa muri za ntebe zombi abana ko ari batatu baraha ngaha bakabiryamamo bakaryama muri za ntebe nuko ronanye nega mu ruhande rwabo nkaharambura kandi akaba ari bo ndyama hano kwiri batiri iri hano ndyo ryasigaye ryonyine ahandi hose niko hava ubu nuvangwa ahangaha niho handu hazima hari muri iyi nzu ndabona ari batiri imwe naho ahandi hose ni bitobore gusa none se ko nubishufite nabana bakuru bo babahe abo bana bakuru ntabwo mbafite hano ntabwo nyine uyu munsi ntabwo ndi kuba mbafite kubera ko ntaho kuba bafite kuva iyi nzu yasenyuka bo hari ahandi bataha ataraha ngaha ariko batandukanye ku bantu babamfashije bivuze ngo nta mutekano w'ijoro ubu uru gutekereza kuko akenda kwageze urukumva bimeze bite yemwe uretse nanjye n'uyu mwana muto ya muruzi robo ni mvura yakubise umurindi habashije kubaha inkuba zihinda nk'uko nyine hari iki yakibanziriza imvura kugwa mwana irako aramwanga ngo mama ngo bunyine imvura iri gushaka kongera kurari tunyagira byanteye igikomere ariko ndacyakira kuko nta hani nagombaga ntacyo nagombaga kumusubiza nabwe ndihangane ntabwo imvura iri butwice leta yavuze iki kubwinzo leta yansabye gikanka gikanka nabashije no kubona ibiti bikeya nyine ndagitereka ndacyategereje ubufasha buzabazampa ariko sinzi igihe buzazira bo aka kanya rero uri imbere y'abantu benshi bari mu Rwanda ndetse no hirya ku isi ndagira ngo uvuge ikintu wifuza ari abantu nk'abantu bagira umutima ugira neza ibintu bikuzengereje bibabwire twagwaye umwanya uri kuri kamera ariko ibintu bikumereye nabi wumva wabwa ati bavandimwe ni muntabare ngaho bivuge yewe byaba ari byinshi ariko ikingenzi nuko nabonaho kuba mbonye inyubako nkabonaho nshyira abana nkabonaho ndyama ngasinzira mve mana nukuri imana isumbya byose ububasha yabikoze iby'ubutwari kurushaho nubwo nubundi tagihwema na hato kubikora ariko nyigiriyeho umugisha yakora impande nye zisi nizayo niburi kabasha gukora iby'ubutwari nibyo gukiranuka nkabonaho kuryama nkasinzira ntanyagirwa ntahura n'umuyaga umuyaga ubahantu ngira ngo namwe uri kubakubita muri kumva kandi ari kumanywa naho mbese numva aricyo kibangamiye umutima wanje ibindi byo witeka yakomeza yishakira n'ibindi bitambo inzu wavuze ko ufite igikanka harabura iki ku buryo wakumva utekanye kuri iyo nzu iyo nzu iracyafite ibintu byinshi iracyakeneye imbariro zo hejuru zo gusakariraho iracyakeneye n'imbariro zo ku mpande zo guhomeraho by'umwihariko mbese iracyafite ibintu bitandukanye bw'imana nyir'ururembo rwera yambwiye ngo siyo gusa ngo uzashyiramo n'icyumba cy'amasengesho yakivuze ntaranahasiza cyangwa se ngo nambitereke ariko ibyo ngibyo biracyariho imisumari yo kushyiraho n'ubundi buzima bwayo buracyari kure cyane ariko byose biri mu maboko y'Uwiteka bivuze ngo inzu iramutse ihomye ikabisakaye ikabikinze umutima waba ubaye nkaho utuje muko byamera kose iyo gihe haba hari ihumure rimpamiririza ko nibindi byose yatuje akanwa kayo izabisohoza okay turagushimiye rero turagira ngo aka kanya usengere abakobwa bari kukumva bari hirya no hino ku isi ubatureho kubaka ingo sabasore twe ntago Imana yakubwiye kuzajya dusengera murakoze buriya abakobwa nabo bafite ikibazo gikomeye cyane ahari kuko Imana iyo buriya yivuga abasore umusore ubuzima bwe bohora butuje ubwo rano bangwe dusengeye abakobwa n'abasore baba barimo kubera ko inkingi y'urugo ni umugore si byose inkingi y'urugo ni umugore no kuvara ngo Imana yamaze guhuba umuntu umukobwa ikamuhuba umuntu
akamenya kurugwa ruterura akamenya kwihanganira byose no kuvangwa na wa mugaba yamaze kubona umugisha Imana yacu ishimwe murakoze kireka yego ngaho senga usengera abantu batandukanye wibanda ariko kuba Imana guhamagariye gusengera harimo aba barwaye harimo abo bakobwa muri aka kanya imbaraga zibohora zibohora makwe ku bakobwa bashingirwe n'abasore Imana ikore igitangaza cyane n'imigisha ku batayifite n'abafite amadene Imana ibishyurire Imana arambwe ngo isi iki gihugu gifite abantu bafite amadene ariko ngo uwiteka ahaya kanwa kanje kubumbuka kandi ngo kakabumburira impigisha ku bantu bafite ibiza bifuza gutabarwa n'uwiteka ngo nakihutera kuza kubatabara abo nabo turi mu basengere Imana Imana data wa twese uri mu ijuru Imana nyamana Imana idahinduka Imana irahera hahera Imana ifite urufunguzo rw'ibiriho n'urw'ibizaba Imana ifite byose mu maboko yayo Imana itagibura kugenza abayirindiriye Kristo wera turagushimiye Mana tugushimiye ibyo wakoze tukuragije n'ibiri imbere twongeye kugushimira amasaha y'amanywa ko wakomeje gutaramana natwe muri iki gitaramo wakomeze kuturinda no kuturengera wakomeje kutubera ku rugamba warwanye wanesheje watsinze wemeye utabarukana insinzi mu byacu urakarama shyirwa hejuru rero none ngahangarutse ngaragaye ngaragiwe n'abamarayika b'ibwami mu ijuru kuko nta kwishoboza ahubwo dushobozwa nawe utanga imbaraga komeza gutaramana natwe muri iki gitaramo tukwereka ibyifuzo kuko nibyo tuzamuye kuri aya masaha kugira ngo yareba n'amaso y'ibambe ibyo byifuzo ntabwo twashobora kujya mu mujishi ngo tubiheke tubishobore ariko duhuruje ijuru kugira ngo ryohereze abamarayika tujyane mu mujishi maze tubiheke tubiheke nitubigeze imbere y'intebe yawe y'icyubahiro usenye kandi utwike uri bate byimbura mu maro byabasha kubifatira mu kirere ngo ibisubizo byacu bitugereho tugushimiye ibyo ukoze no kubyumva nkwereka yisi hariho abazungu hariho abirabura hariho abantu b'ingeri zose nkuko nubundi akanwa kanje katajya gatuza kukwereka bo ngabo ariko nongeye kurangurura kwa amasaha y'amanywa nkwinginga kugira ngo witegereze urubyiruko kwisaha rureba n'amaso y'ibambe tegereza abakobwa bakurindiriye bari kwirembo barakomanga nkuko umupfakazi buryo yari kwirembo ry'ubwami buryo yari kwirembo yari kwidirisha umwami yarimo kwidirisha ku mucamanza umupfakazi arimo akomanga uko niko n'abakobwa barimo bakomanga ibwami barakomanga ibwami bari gusaba icyo wabarengeza ariko Yesu ngwino batabare bahunge badapfa dore urupfu rurasamye kandi rwasamye nk'urumirabungura ariko wasubiza inkota mu rwubati ukabagaruka ukabatinda ukabaremera iby'ubutwari ukabaremera iby'ubuhanga kandi ukabaha iby'umugisha kubera ko barataka bagusaba iby'umugisha nanjye nibyo mbasabiye mu ntege nkeya zanjye Mana basange basanganire bagira inama n'imigambi barindira ubugingo n'imibiri barindira ubwari barindira ubusugi barindire kuri uyu musozi hari abari mu mashuri hari abayasohotsemo hari abari mu mikorere hari abari mu bucuruzi hari abari mu mirimo itandukanye bose bakeneye kurengerwa nawe Mana buri wese uko akwifuza musange umusanganire mugira inama n'imigambi barindi bisabye mu minsi nkiye soye mu minsi mibi y'ubuhenebere iminsi intwari ziri gutakiramo zinyinyiriwe ariko baratatse bararanguruye nanjye ndanguruye nkwinginga muri bwa budahangarwa muri bwa bunararibonye muri bwa buntu bwawe buhebuje kugira ngo igitinyiro cyawe kibazenguruke bucece bana nabo rero tubareke tubahiteho tubasigirire igitinyiro cyawe kibomeho ntabwo aribo gusa ku isaha nkweretse n'abasore nabo hari abari kugushakanizara n'inyota banyotewe no kugushaka aho batatanira satana akabari batakuraho utwike kandi utsembutsinsure kuko hari abo wisigarije babandi bakikumva bakikumvira bakiguhanza amaso bategereje ko kurindwa kwabo ntandi kwaturukuretse imbere y'intebe yawe y'icyubahiro bagira inama n'imigambi ababuze uko bagira batabare hari abakwifuzaho amazu hari abashaka imikorere hari abari kwandika bikanga bari gutanga mwami wanje impapuro bari gutanga barimo bande kabasaba kazi magasohoka badasohotse Yesu we hari abari gukora ibizamini ntibyemere ariko ibyo byose niho bifitiye urufunguzo
tanga ubwenge rero iburyo nibumuso kuberako mana byose biri mu maboko yawe ugitinyiro cyawe kikagumana n'umuntu wese ukurindiriye dusengeye ibyifuzo bitandukanye ku isi yose ubizenguruke hari abantu baruhijwe n'ibibazo bitandukanye hari ngo zirimo zinyeganyega hari zibuza amahoro hari abari gukora abagapfundika bigapfunduka hari abari kugerageza mwami wanje cyo bakora satana akabimira bungura akabari bata ariko ndahuruje ubwami kugira ngo abo bose babone ineza yawe gerageza mwami wangu sendera inkingi z'imitima abakurindiriye kugira ngo umuntu wese yumvijwe ryihumure kuri umwami by'umwihari koronya guhora ku ngoma seru kurwane kandi unesha utsinda utabarukana insinzi abo bagenzi twese tubona izina ryawe rihawe icyubahiro kubwo imirimo ikomeye itangaje udukoreye ngaha rero Yesu bana natwe ntutureke ntuduhane abafite amadene ngwe nubeshyura ufite amakonto ufite amabanke ufite byose ufite ibisubizo nta kikunanira dufirije abana bacu ubwenge tubasabiye imigisha tubasabiye kurindwa baho ubwenge mana bazavemwe abakomeye bazavemwe abakuvuga bazavemwe abatambuka ndetse bazenguruke bave no mu gihugu cyacu bagere no mu byo hanze bavuga izina ryawe bakwamamaza mukuri ndetse no mu mwuka bakuvuga ibiguriwe nuko mbasabiye nizeye zenguruka bucece zenguruka karindwi zenguruka bucece kandi uzengurutse bucece ujye utabaruka n'insinzi bikamenyekana ko ari wowe utsinze ngaharo tugiye gutandukana n'aba bagenzi we ntutandukane natwe imirindi yakomeze kugenda agenda hagati muri twe n'aba bantu twataramanye n'abafite uko bagushaka harimo umubyeyi mana afite uko akwifuza mu rugo rwe harimo uyu musore afite uko akwifuza mu ruhande rwe nuriya mwara afite uko akwifuza mu ruhande rwe twebwe twese mu rugendo dufasha igihe mu ntambara dufite igihe mu ntambara dufashe igihe mu rugendo dufashe igihe mu rugendo dufashe mu gihe mana ariko ni wowe gisubizo cya byose kubera ko ari wowe gisubizo komeza kubana natwe komeza kuba igisubizo mu byacu tukuvuga ibigwi nk'Imana tuguhuruze tugutabaze tukwimike w'imingoma mu byacu maze birusho kumenyekana ko ari Imana duhanze amaso tuzenguruke rero gucece kugira ngo umuntu wese yumve ko ahagijwe nawe kandi uyu murimo ni mwiza ni kumuririmbye yabivuze ngo uyu murimo ni mwiza hahirwa abawukorana mukuri no mu mwuka aba bagenzi bambika imbaraga kugira ngo barusho gukora kandi bagukorere dore ko imvura yenda kugwa izasange bagejeje ikivi hafi ubwo bazatangira ikindi bazagitangire bafite imbaraga bareba ku kimbere bamaze kusa bavuge gukomera kwa kuri intware mbigusabye ntuje ncecetse nizeye ko nibyo tutagusabye bona byaduhesha ubugingo bwagwesha icyubahiro kubiduhera ubuntu kubwa Yesu adupfiriye rimwe gusa amena murakoze inomero yanjye ya telefone ni 078 42 52 65 1.